tugutore wowe Green Party kugira ngo igihugu kigira umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushahara uzira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi bwa mwarimu bugomba kumera neza urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu igihe kirageze cyo guhinga no kwihaza mu biribwa tugatunganirwa tugasagurira n'amasoko itangazamakuru itezwa imbere hashyirwaho minisiteri yaryo niyoho bityo buri muturarwanda aryibonemo urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda mwiriwe abaturage ba Nyagatovu mwiriwe uyu munsi rero ku gicamunsi twishimiye kwakira abahagarariye ishyaka Green Party baje kugira ngo batuganirire nyakubahwa SG na campaign manager nyakubahwa vice ishyaka Green Party wa mbere n'uwa kabiri uyu munsi nk'uko bisanzwe hirya no hino mu gihugu tumaze igihe muri campaign mukaba mwaje kugira ngo mubwire abaturage bacu hano mu murenge wa Kimironko imigabo n'imigambi yanyu hanyuma ibikurikiraho mukaza gukomeza ubuyobozi kugira ngo rero mbasabe muze mukomerezeho gahunda ariko wisanzure hano umurenge wa Kimironko nka indi mitwe yose ya politike twakira yaje kugira ngo ibwire abaturage imigabo n'imigambi yayo karibu Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Oye, oye, oye! Murakoze cyane. Banyita Gashugire Bonari ndi vice president wa kabiri wa Green Party w'ishyaka riharanira ibidukikije na demokarasi. Sindi butinde kuri ibyo demokarasi murayizi hari inkingi twemera ibyo twemera muri demokarasi dukwiriye gushyigikira uwo mwanya nimubona naza kubivuga ariko ibidukikije byo ni ikibazo murakizi ibibazo tugiye duhura mu bijyanye n'ibidukikije harimo isuri harimo imyuka yangiza ibirere harimo ihinduka ry'ibirere harimo byinshi cyane ibyo si bivugeho icyo ngiye kuvugaho mu migabo n'imigambi dufite ijyanye n'ubutabera uburezi ubuzima inganda ubukungu ubutabera umutekano byinshi cyane ntabwo twabivuga ngo tubirangize twarara hano ndavugaho kamwe na bagenzi banjye baragenda bavugaho kamwe icyo ngiye kuvugaho rero ni ikijyanye n'ubukungu ariko mbere yaho aho umuntu ashobora kwibaza ati aba bantu bagamije iki kuko nibwo tubanje kuza muri aka gace bamwe bari baratarumva wenda n'ishyaka abaryumvise ntibaryumvaga neza icyo tugamije muri aya matora ni inkingi eshatu imwe ni impinduka icyo twita transformation ikindi tugamije ni amahirwe mu bice byose mu mirimo mu ishoramari n'ibiki byose ikindi tugamije ni iterambere kandi iterambere rya bose ridaheza ubwo rero bitewe n'izo nkingi pillars dufite ibice byinshi nk'uko mbabwiye ariko ngiye kuvuga ku cy'ubukungu iki gisate cy'ubukungu ngiye kuvugamo nacyo gifite utundi dusate
ariko twose turavuga uko tubitekereza, uko twifuza, uko tuzabavuganye. Nimutwohereza mu nteko tuzakora ubuvugizi ku bibazo bibugarije muri izi domaine zitandukanye, tuzashyiraho amategeko asubiza ibyo bibazo, tuzashyigikira ingamba za leta ziganisha muri uwo murongo, izitagiye izo tutumvikanyeho tuziganireho turebe ko byaba byiza, kuko turi green nyine kandi ibintu biragenda bihinduka green. So icya mbere tuzitaho mu bukungu, agace kabanza kajyanye n'ubukungu nako bita deba bimurimo. Ndavuga mu tuntu nkatune tuvuga tuzibandaho cyane. Icya mbere turendagabanya nyine ubushomeri, murabuzi tubahaye imibare yatubwira ngo ubushomeri buhagaze kuri 16%, bivuga ngo abantu 116 baba badafite akazi. Tugereranyije mu karere nko muri Kenya ni 12%. Ubwo mvuye muri South Africa kajye nk'Iburayi kujya mu Budage ni 3%. Murumva rero ubushomeri bwacu ko buri hejuru cyane, ari ikintu tugomba kwitaho dufatanyije n'abanyarwanda bose, dufatanyijwe namwe, dufatanyije n'amashyaka. Icyo rero twifuje ko twashyiraho ikigo twita Rwanda Employment Board. Nkuko mureba Rwanda Development Board yita ku iterambere ryacu, ni iki kigo kikita ku bushomeri. Kuko iyo ufite umuntu ukuvuganira ukwitaho, ugutekerereza vuba hafi yawe, biba byiza cyane, byagabanya ubushomeri. Icyo rero kigo tukifuza ko cyajyaho. Icya kabiri nuko tuvuga ngo mu mishahara harimo ubusumbane. Iyo urebye katuvuge nka director w'ikigo runaka usanga abona nka miliyoni 10, umukozi uheruka muri icyo kigo akabona 5,000 cyangwa 10. Tukavuga tutoya, reka dufate 1/10 cy'uwo mushahara w'uwo muntu. Niba abona miliyoni 10, umukozi uheruka muri icyo kigo abone 100,000. Niba abona ukuri icyo kigo abona miliyoni 1, uheruka hasi muri abo bakozi babandi bakubura nibura babona 100,000, abone 100,000. Hareke kubaho ubusumbane, bashobore gukora ibyo bagomba gukora no gucyura mu ngo zabo. Icyo ni icya kabiri twatekereje ku murimo. Icya gatatu twatekereje ihanga ry'imirimo. Iki ni gahunda ihari ya leta, ariko turatekereza uko twabikora ukundi twuzuzanye. Icya mbere turatekereza gushyiraho ikigega kigamije gufasha abo bashora imari, bagamije gukora ikintu runaka kibateza imbere. Ariko n'ikindi tuvuga mu bitangwa ry'imirimo, tukavuga turashaka kuvanaho icyene wabo, kiragenda kizamuka kijya gishyika ku rwego tutifuza mu Rwanda. Turashaka no kuvanaho ikimenyane, biraboneka hano muri sosiyete. Tukavuga tuti nidushyika mu nteko tuzaganira n'abavandimwe bacu, ariko tuzajya tugaruka hano tubivuganeho, muduhe inama. Ariko icyo turareba ari ibintu bimwe twavuga mu gace ka ubukungu bita umurimo. Ikindi twashyiramo twakorera muri ibyo byo kurangiza ubushomeri nicyo twita investment. Hari sekiteri z'ubuzima bw'igihugu zitanga imirimo cyane cyane, kimwe aricyo ari ubuhinzi n'ubworozi. Twashyigikira amafaranga ajya muri izo domaine cyane. Ikindi twashyigikira ni aba bacukura ubukungu bw'agaciro, minerals, ibintu biva mu butaka. Tugize inganda n'izo nyinshi, nazo zatanga imirimo myinshi ku banyarwanda. Ibyo nabyo tuzabishyigikira. Tuzashyigikira inganda zitandukanye, tuzashyigikira ikwiza ry'amashanyarazi. Iyo utanze amashanyarazi mu cyaro no hirya no hino, abantu bashobora gukoresha ayo mashanyarazi, uwo muriro bakagira ikindi bakora. Ibyo rero nibyo bice twatekereje twakwibandaho cyane cyane bikomeye mu gace kajyanye n'ubukungu, ariko mu gisate kijyanye n'imirimo. Ikindi twatekerejeho mu bukungu nicyo twita taxation, imisoro. Tutangiye kubona icyo twita tax refugees, abantu bahunga imisoro ku mpamvu nyinshi, wenda n'ubumenyi buke, ariko n'imisoro myinshi. Twebwe rero tukavuga tuti iyi ntambara ya taxation tuzayirwana duturutse ku mpande nk'esheshatu. Imwe muri zo ni ugutanga icyo twita tax breaks. Aba batangira imirimo ntibakwiriye gutanga imisoro kumara imyaka 2 cyangwa 3. Ibyo tuzabiganiraho na bene wacu mu nteko, bavandimwe bacu abandi baturuka mu mashyaka. Ikindi twavuze twarwana kuri taxation, nicyo twita tax harmonization, guhuza imisoro. Uragenda watema igiti
bakagusoresha, wacana amakara bakagusoresha, ukareba ni shene y'imisoro ku kintu kimwe, tuyihuze, icyo giti gitanga umusoro ukwiriye kandi umwe. Ibyo rero nibyo tuvuga guhuza imisoro byafasha abanyarwanda kutaroha. Ikindi nicyo twita tax evasion, guhunga imisoro. Bamwe bahunga imisoro kuko batigishijwe, kuko ari minini iremereye. Icyo nacyo turumva twaganira, tugashaka ingamba mu mategeko, muri politiki, muri porogaramu zitandukanye z'igihugu. Hari icyo rero tuzi nanone kijyana n'imisoro, icyo bita kurigisa imisoro, tax misappropriation. Iyo urigisize imisoro, ayo mafaranga yagakoze ikintu runaka, niba ari mituweli arabura nyine. Ibyo nabyo tukavuga tuti twarwanya. Ikindi twarwanya, twashyigikira muri taxation mu gutanga k'imisoro, nuko kongera abasora. Rimwe twumva nuko ugabanya imisoro, abasora bakaba benshi, iyo ugize myinshi baba bakeya. Izo ni ingamba zimwe dushyigikiye mu bijyanye n'imisoro. Ikindi nicyo kwigisha, guhugura ibijyanye n'imisoro. Hari ugwa muri bya bihano bita amande kuko atazi amategeko, atazi uko bimeze. Turavuga rero tuti twatanga amahugurwa atandukanye, twashyigikira ingamba zitanga amahugurwa, noneho umuntu ntajye muri za amande zituma na business ye ayifunga, cyangwa ubutaka bwe bugenda, cyangwa inzu ye igenda. Tukongera tukavuga tuti ibijyanye na guhugura ibijyanye n'imisoro rwose ni ngombwa. Ibyo rero tukaba arizo twumva ingamba 6 ku bijyanye n'umusoro tugomba kwitaho. Ikindi tuzitaho cy'igisata cya economy nicyo twita industrialization, gushyiraho inganda. Turashaka inganda ko zikwirakwira muri iki gihugu, ariko zigamije intego ebyiri. Iya mbere, turashaka ko bitanga imirimo. Icya kabiri, turashaka kongera agaciro k'ibyo dukora, ibivuye mu maboko yacu. Niba worora inka, ushyireho uruganda rubyara amata, rutunganya amata, ruzane fromage n'ibindi nk'ibyo. So ibwo rero inganda dutekereza ni nke 6 kuko zagabanya ubushomeri cyane. Uruganda rwa mbere, ubwoko bw'inganda twashyigikira ni izo nyine bita agro processing, zitunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Izi nganda zikora ibitukomoka biva mu butaka. Izindi nganda nizitunganya imyenda, izikora imyenda nka Utexirwa. N'izindi nganda zikora ibijyanye n'ibyuma, ibitwubakisha n'ibiki. Izo nganda zibayeho zose zagabanya umubare w'abantu w'abashomeri. Ikindi gice dushaka kujyamo ni kijyanye n'ingufu, energy. Twebwe nk'aba green twemera icyo twita green energy. Green energy ni ingufu zisubira. Tukaba tuvuga tuti twafata kuri izi ngufu karemano z'izuba, buri muntu agacanirwa. Ibyo rero tukazabishyiramo ingufu cyane. Izindi ingufu ni zizagabanya ibicanwa, dukora imbabura za kijyambere, aho ikara rimwe ryaguheshiriza umuceri utabaje gutema amashyamba yacu, kuko turayakeneye. Tutayitayeho ejo ubuzima bwacu bwahinduka. Hariho n'ibindi biva mu myanda tukabivanamo, nk'iriya myanda tujyana iriya ndoba. Twebwe nk'aba green tuzi n'uburyo twayibyazamo za gazi, tukaza tukayibagurisha mukayicanisha. Ibyo tubyita waste to energy. Ikindi tuzitaho, twifuza kuvuganira hirya no hino aho tuzahurira na bene wacu, aho tuzajya tuza kuganira namwe, ni ibijyanye n'ibikorwa remezo. Turashaka green infrastructure. Ni wubaka inzu nk'iriya, ntutegereze umuriro wa electrogaz, utegereze n'uwizuba ku buryo wagushyubiriza amazi wakora n'ibindi byose, kuko wo ntabwo wangiza ibidukikije. Ubushakashatsi bwarabyerekanye. Turashaka rero muri icyo gice cy'ibikorwa remezo kurangiza icyo twita infrastructure deficit. Dufite ibikorwa remezo bike, jya mu mashuri ni make, duhora twubaka mu muganda. Dufite ibikorwa bike mu by'ubuvuzi, health centers cyangwa centre de santé n'ibitaro, ibigo nderabuzima ni bikeya. Dufite ibikorwa bikeya mu bijyanye n'amazu. Turifuza ko haguma kubakwa amazu kandi akubakwa bitagoranye, cyane cyane twubakira urubyiruko, abakuze n'abakennye. Ibyo nibyo tuzaharanira nimutwohereza mu nteko. Tuvuye kuri ako gace k'ibikorwa remezo k'ekonomi,
turajya kandi gakorwa kandi gace k'ekonomi twita ubucuruzi trade, nabyo turavuga tuti twakora dute, dufite ingamba twebwe nk'aba green kurangiza icyo kintu bita trade deficit. Ibyo twohereza mu mahanga kenshi biba bike kurusha ibyo tuvanayo. Abakora mu by'amafaranga beneri bakubwira uko tuba dufite bidahuza. So icyo rero nicyo tuzaharanira, ingamba zose, politiki zose, programs n'amategeko avana y'inzitizi muri ubwo bucuruzi. Tuzashyigikira gucuruza, kwambukanya imipaka birumvikana birahari ariko tubinoze. Tuzashyigikira gucuruza mu karere, tucuruze n'u Burundi, tucuruze ibi bijyanye n'amakimbirane bimwe bitubuza gusabana biveho, ducuruze neza mu karere n'ibihugu tugize. Ariko tuzashyigikira n'ubucuruzi muri Afurika, abanyafurika bacuruza bakora ubucuruzi hamwe kurusha no gucuruza n'i Burayi n'ahandi. Ikindi tukoze gishya, dufite banki 16 hano mu Rwanda. Banki simvuga sako, ndavuga banki. Green Party irenda kongeraho banki enye. Banki imwe ijyanye n'aka gace mvuga y'ubucuruzi niyo twita Rwanda Import and Export Bank, izorohereza abacuruzi. Iyo banki birenda gusa nk'aho mugani w'abanyarwanda ngo impyisi yiwanyi kurya ikurundarunda. Iyo banki igamije ubucuruzi nibaho turifuza ko yasaba amafaranga make atarenze 3%. Turashaka kaba hasi ya beneri ayihereza ayandi mabanki. Icyo ni ikindi gice kijyanye n'ubucuruzi. Ikindi dushaka guteza imbere mu rwego rw'ubukungu ni ikoranabuhanga. Ibyo turabizi no muri za Vision 2020 n'ibindi bavuga ko bashaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Ibyo nibyo dushaka, ibyo dushyigikiye, kwigisha abantu, guha ubushobozi abantu no guhindura ubuzima bwacu. Ariko cyane iyo technology, iryo koranabuhanga rijya mu bw'ukwezi transport, iryo koranabuhanga turijyana mu by'ingufu, mu by'ubuhinzi n'ubworozi, mu by'ubuzima n'iby'imicungire y'imyanda. Turashaka rero kuhindura uko twidagadura n'uko tubaho. Technology rero tuzayisogira kuko izadufasha gushika ku bantu benshi. Koranabuhanga rizadufasha gushika ku bantu benshi, rizadufasha abantu kugira uruhare mu miyoborere yabo, participation, rizadufasha gutunganya business. Koranabuhanga nituyitaho bizadufasha kongera ubumenyi bwacu. So icyo ni ikintu dushize imbere na leta iragikora, ariko tuzaguma turebe uburyo busumbye. Kandi gace dushaka ni finance, k'ubukungu. Ako gace k'ubukungu kagiye katunaniza cyane abashaka guhanga imirimo. Tukavuga turashaka ko bihinduka, za banki zitange amafaranga dushobore gukora ibyo tugomba gukora, ariko cyane guhanga imirimo. Zivaneho amananiza. Niba umuntu avuye ku ishuri agashaka akazi, bakavuga ngo zana ingwate kandi ntuyifite, nibura niba ari ngombwa bafatire diplome ye ariko bamuha amafaranga agende akore ahanga imirimo. Turashaka banki zongera iterambere, imyubakire y'imijyi yacu. Turashaka za banki ko zidufasha kongera umusaruro w'ubuhinzi zitatunaniza. Iyo tugiye kwigurizayo baratubwira ngo zana insurance nazo zikatugora. Of course insurance nayo iri muri finance sector, iri mu gace k'amafaranga kajyanye n'ubukungu, ariko turashaka ko banki zidufasha muri iyo economic transformation, duhindure imibereho yacu mu bukungu no mu mibereho yacu isanzwe. Turashaka ko izo conditions zikomeye cyane ku bana bacu barangije za university ko zahinduka. Hari uburyo nari mbabwiye ngiye kwerekana icyangombwa, cyamine gutanga impamyabumenyi ye agatangira akazi, kurusha kumubwira ngo zana inzu naharara atahafite rimwe na rimwe. Of course tuzashyikira n'ibindi bijyanye na kudatwara amafaranga mu ntoki, ibyo bita cashless economy. Ariko icyo navuze nanone nkuko navuze ngo banki ni 16, turenda kongera henye no muri aka gace k'ubukungu kajyanye na finance. Twashatse ko banki zibenye. Hariho Rwanda Agriculture Bank, banki ijyanye n'ubucuruzi, n'ubworora no guhinga, banki ijyanye n'iterambere, guteza imbere ibidukikije,
bita Rwanda Green Investment Bank, banki ijyanye n'amakoperative, guteza imbere amakoperative, ariko n'amakoperative tuyongera ubumenyi kuko hari ubwo yahana amafaranga bamwe bakayaregisa, na banka iyo navuze mbere iyo twita Import and Export Bank ijyanye n'ubucuruzi. Izo banki enye nizo twifuza ko zongera kuri 16 bank u Rwanda rwari rufite. Ngiye kurangiza, ariko ubuce ni bwinshi bujyanye na ekonomi, nashatse kubuvugaho cyane ko utabuvuze nitumenya neza ibyo tushigikiye n'ibyo duhagazeho. Ubukerarugendo nako nakandi gace, ibikorwa remezo bijyanye n'ubukerarugendo tuzabishyigikira ko bibaho kandi byiyongera. Tuzashyigikira indege, katuvuge nka Rwanda Air igabe ikike ku mpande nyinshi, tuzanira abakerarugendo ko ari cyo twita tourism receipts. Amafaranga ava mu bukerarugendo yaradufasha mu bukungu bwacu. Tuzashyigikira ko tutaguma gusura inyamaswa gusa, dusure n'ibindi bintu by'ubunya destination sites birananiye mu Kinyarwanda. Ibyo byose tuzabishyigikira. Nkaba rero numva ntabuze ubuce bwose ngo murangize, ariko buri gice n'ubuce n'ibice bigize icyo gice nyine subsectors ko tuzagira icyo tuvuga kandi dufite imigabo n'imigamba ikomeye. Nkaba mbasaba rero n'abatindiye ko bagenzi banjye baravuga n'ibindi bice bijyanye na imigabo n'imigambi yacu, nkaba mbasaba ko mwadutora kuwa mbere. Kuwa mbere ukajya mu cyumba cy'itora ukareba ahantu hari inyoni bita ikizu, ugashyiraho urutoki rwawe. Nurugira uzaba utoye Green Party, ishyaka riharanira ibidukikije n'iterambere. Nimudutora ntabwo muzahomba, ari muri business zanyu, ari mu buzima busanzwe. Dore akanyoni nakangaka, ariko ngira ngo kariho nicyo uzashyiraho igikumwe cyawe, uzaba udutoye. Tufite imigambi myiza kandi igize. Nimudutora ntimuzahungabana, nimudutora ntimuzahunga, cyane cyane abahunga imisoro. Nimudutora muzahama mu iterambere. Murakoze cyane. Nitwa Uwizeyimana Aime, ni umukandida depite w'ishyaka Iharanira Demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, ariko nkaba ndi umuhuzabikorwa w'ishyaka ku rwego rw'igihugu. Rero twaje hano mu murenge wa Kimironko tuje kubasaba amajwi mu matora ari ku wa mbere. Umusibe ejo ni ku cyumweru. Kwa mbere mu gitondo rero turasaba kuzinduka mukajya gutora Green Party. Turabinginze, turabasabye umuntu wese wujuje imyaka yo gutora uri hano, turamusabye azadutore. Muzareba hari icyo kirango cy'inyoni, muhakubita igikumwe, bose muzaba muntoye, muzamuteye bagenzi banjye. Muzazinduke rero mujye gutora, dufite imigabo n'imigambi myiza. Dufitiye byinshi byiza tuzabagezaho, hari ibyo bababwiye, genda ndabwira amagambo make cyane ntabwo ntinda. Muri hano ariko hari abaturage batuye cyangwa se inshuti zanyu zituye ahantu bita Kangando, aho bitagabanya murahazi.
hari ikibazo cyananiranye kugeza n'izi saha ntabwo abantu barimurwa. Nitugera mu nteko rero nicyo kintu tuzabanza gukora. Tuzabanza twimure bari abaturage barababaje pe. Bakeneye kwimuka kandi leta ngo ntihabakeneye ariko ntabwo iri kubaho kuba. Tuzagikemura byihuse. Muzadutore kuko uburenganzira bw'umuturage nibwo tuzashyira imbere. Nibwo tuzashyira imbere uburenganzira bw'umuturage. Icyo kintu tuzagikora twihuse. Ikindi tuzakora cyihuse nitugera mu nteko nimudutora kuwa mbere. Tuzakora ku buryo abaturage abantu bakennye bafite amikoro makeya bagize ibyago. Murabizi ko abantu abagira ibyago buri munsi umuntu agapfushuwe. Muri Kigali gushingura ni ikibazo. Wa muntu rero udafite ubushobozi tuzamuvuganira ku buryo hajya ikigega gifasha wa muntu wagize ibyago utabashije gushingura uwe. Icyo kigega kimufasha. Icyo kintu tuzagikora nitugera mu nteko. Ikindi tuzabakorera nitugera mu nteko, umuntu ufite akabanza ke abashe kukubaka ku bushobozi afite. Ariko noneho habanze kumenyeshwa igishushanyo mbonera cy'umujyi kare kugira ngo twirinde bya bibazo byo bibaho byo gusenyerwa. Umuntu arazamura inzu ye yakuzura igeze hejuru bakayisenya. Ese twibaza ngo inzego z'ibanze ziba ziri he iyo nzu yubakwa? Bikatubabaza cyane ko amafaranga y'umuturage aba yahagendeye. Twebwe rero tugera mu nteko tuzabavuganira hatorwa itegeko risobanura neza imiturire. Icyo tuzagikora nitugera mu nteko rwose. Baturage ba Kimironko muzadutore tubasabye amajwi rwose. Tuzayibakorera byihuse. Murakoze cyane. Aho korali irakoze kubiduhaye agakorasi keza kagira kati tuyitore ni Green Party ije guharanira demokarasi nyayo. Hanyuma rero murabizi neza ko igiterane tumaze iminsi turimo cyabereye impande zose z'igihugu ariko noneho kikaba kirimo kugenda kigera ku musozo. Niyo mpamvu umuvugabutumwa wacu kuva muri Korea yavuze ngo ntabwo ashobora kuva mu Rwanda atageze hano iwacu mu murenge wacu. Sibyo? Niyo mpamvu ngira ngo tumuhamagare avuga mu Gikoreya ariko muhumure nta kintu na kimwe kiri bubacikanwe. Tugomba kumwereka ko natwe abanyarwanda twasoma by the way. Ndabeshya nimba ntabeshya mu mpamasi. Twasoma by the way ara hanyuma rero tukimwakira mu byubahiro bye mvuga kugira ngo yabyumva ntago yabyumva kuko n'umukoreya n'umuzungu. Icyakananka amasimeje kumukoreya amasimeje kumupasteri Ichaka naka akatukantuwa ntawa atanze avuga ngo muraho bicaye hano ntawa muraho namwe bahano muraho nabi nyuma mwese muraho bahano sazungurutse muri iki gihugu ku rugendo rwa nyuma nibwo yishimye cyane oya bayakigera hano babonye mwese bitegereje abonye uburyo muteye arabitegereza mwese kubw'urukundo bafitiye kamaye nka data ngo yasa yumva mwese yabasomera icyarimwe amaci menshi kubw'urukundo ko yabasomera icyarimwe n'impamo y'Imana namwe b'inyuma mu byumve mwese kandi aho muri mwese mutuze uburyo musobanutse n'uburyo mukeye ngo yamenye impamvu yabanye umuyobozi wacu yicara n'uburyo yaduhaye ikaze
nakwatakanga utavuga ngo burya umuco ni umuco nakatakwangaka ngo n'ubu ngubu arumva ashugunga kuba yajya kumusuhuza nakanga takwa kakanga kata aravuze ngo umuco wadutoje no gusobanuka kwacu niyo ngoma y'ubuyobozi uzayihorana iteka rwose kuko urasobanutse amashyi ku muyobozi wacu usobanuka aragira ngo babwire n'abageze byakwishinga ufite urarumva yabishimangira mu mitima yanyu aha aragira ngo babwire ngo kubwo abashyitsi twagize ahangaha mubona bicaye ahangaha aba bashyitsi mubona ni intumwa zacu twebwe tugiye kuzabakoresha kandi bazadutumikira njyewe ndi umuzungu we ni umuzungu n'ubwa mbere ngeze mu Rwanda ngo ni ubwa mbere erega burya umuntu iyo asenga indimi zose ziraza iyo ageze mu munezero indimi ziramanuka shasha n'izishaje zose ariko mwese nabakunze ariko mwese hano ngo yabakunze uko turi hano twese niyo mpamvu abakire nta kibazo dufite niyo mpamvu abakire nta kibazo bagomba kugira buri muntu waje hano buri muntu waje ahangaha mwemereye indege tamange ndafite impano nk'iyo amashyi menshi ntawe ushaka indege indege ntabwo muyishaka umuntu araguha indege nakatanga ngo ayo mashyi arumva ari makeya nidusoza izo ndege umupagasi wanjye zibahe ikinyarwanda kimwe agitangira mwumvise ko yavuze ngo ni gikenya ubwo ni umufasha avuze mumwihanganire mugomba kunyihanganira mukanyumva mukantega amatwi namukuye indera ibyo avuze ni ukuri yankuye indera nugera indera mu murenge wa ndera hari etaje nziza y'icyatsi kibisi iyo taje muzabona niho ntuye niho mba niyo mpamvu avuze ngo yankuye indera abaganga bambwiye ko yakize kubera yuko abaganga duturanye n'icyo kigo nyine bavuriraho abenshi barasura bavuze ko nakize na minuje kubera ariko aracyagwa babwire ngo mbere yuko nsubira i Burayi mbere yuko asubirayo kambabwira icyanzanye mu Rwanda reka tubwire icyamuzanye hano mu Rwanda namenyanye na Green Party yamenyanye na Green Party yicaye hariya bafite intego nziza zabera buri munyarwanda kubareba ni icyatsi kibisi uko bareba bambaye icyatsi kibisi icyatsi kibisi ni ibara ryiza icyatsi kibisi ku isi yose ni ibara ryiza icyatsi kibisi muzana kirebe muri feruje ntawe utazi feruje twese turabanyamujyi iyo ubonye icyatsi kibisi umenya ngo ibibazo birarangiye uhita wumva ko ibibazo byawe birangiye ukikomereza amashyi menshi kuri Green Party ugatambuka waba utwaye imodoka waba utwaye moto rwose ukavimbira ukayikata neza ariko aragira ngo atava ahangaha atadusabiye umugisha n'ubushishozi ambasengere mu kiwacu wareka dusengere mu kiwabo mwese niwuzura umwuka wera kandi twese nitwuzura umwuka wera utuzatuyobora nta kibazo kubera ko we asizwe amavuta ya gikotoro vaseline uyu nguyu umupagasi wanjye nawe afite amavuta ya mamesa reka dusenge antakanywaka mana yacu osikanakanywaka abantu bari ahangaha bafite amarangamuntu bafite gutera yababonye n'intsinzi n'intsinzi ntabwo ari umwuka n'intsinzi yewe we iramukirigiti ikamukirigita rwose ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 tuzazinduke kare tureba kuri Kagoma dutore Green Party hanyuma bazashimishwa no kugaruka no
tuje kubyinana intsinzi namwe tuje kubashimira ko mwadutoye. Amena. Amen amen. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ye gusubira iburayi. Ajya gusubirayo. Murabibona ndi muzungu. Murabibona ko ari umuzungu. Hano izuba ni ryinshi. Izuba ni ryinshi ngo maze kwirabura. Aha, amaze gusa natwe de. Ariko ndabakunda cyane. Ariko arabakunda cyane. Nashimira n'umupagasi wanjye. Amasimeshi ngo ariko amasimeshi mushimira yes ya. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Okay. Green Party oye. Green Party oye. Abi wacu Nyagatovu Green Party oye. Murakoze cyane. Nkuko umusangiza w'amagambo abivuze, nitwa Peter Nduwayezu, nk'abandi komiseri ushinzwe demokarasi n'imiyoborere mu ishyaka rya Green Party. By'umwihariko nkaba ndi umuturanyi wanyu, nkaba ndi inshuti yanyu, nkaba ndi umwana wanyu, nkaba ndi umuvandimwe wanyu. Ishyaka Green Party nkuko mwabyumvise, dufite gahunda nziza, dufite ingamba nziza. Ni ishyaka ryaje rikenewe, ryaziye igihe. Ni ishyaka ryashinzwe 2009 kandi kuva ryashingwa intego ryiyemeje cyangwa se ingamba risize imbere ntabwo rirazitezukaho. Muri izo ngamba rero icyo rishyize imbere ni ukuvuganira abaturage, ni ukuvuganira abanyarwanda, ni ukuvuga ibitagenda neza kugira ngo bikosorwe. Muri iyo migabo n'imigambi myiza ishyaka ryacu rya Green Party twabazaniye, ndagira ngo mvuge ku kibazo kijyanye n'ubutaka. Mwese nk'uko mubizi, nta munyarwanda ukigira ubutaka, nta munyarwanda ukigira ikibanza. Ahantu hose turahakodesha. Ku cyangombwa cy'ubutaka handitseho ko dukodesha. Ubutaka bwabaye ubwa leta. Gahunda rero y'ishyaka ryacu, gahunda y'ishyaka Green Party, nuko yifuza ko nimuyitora mukayituma mu nteko ishinga amategeko, izavugurura itegeko ry'ubutaka, umuturage akagira ubutaka bwe kandi akagira n'uburenganzira mu mikoreshereze yabwo. Nkuko mubizi, ibibanza bya hano mu mujyi wa Kigali cyangwa se amazu dutuyemo twese turayasorera. Nta muntu utuye muri Kigali ugira inzu adasorera, kandi iyo nzu atari iy'ubucuruzi, ari inzu abamo n'umuryango we. Muri gahunda rero, muri porogaramu yacu ya Green Party, twifuza ko itegeko rishyiraho umusoro ku mazu yo guturamo, iryo rigomba kuvaho. Nta muturage ugomba gusorera ikibanza cyo guturamo cyangwa ngasorere inzu abamo. Inzu igomba gusora ni inzu y'ubucuruzi. Inzu itari y'ubucuruzi nta mpamvu yo kugira ngo itangirwe umusoro. Ibyo byose Green Party yabitekerejeho isanga bigomba kuvaho. Green Party oye! Demokarasi oye! Ibidukikije oye! Murakoze cyane. Muri gahunda
kandi Green Party isize imbere ni uguteza imbere abacuruzi bato nk'uko mugenzi wanjye wambanjirije yabivuze. Murabizi imisoro ku bacuruzi yabaye myinshi, aho usanga umucuruzi atanga umusoro atishimiye, aho usanga abacuruzi benshi baragiye bahunga kubera imisoro. Muri gahunda rero dusize imbere, aho kugira ngo imisoro ibe myinshi abacuruzi babe bake, gahunda ya Green Party niyo kugabanya imisoro kugira ngo abacuruzi biyongere. Imisoro nigabanuka abacuruzi bazaba benshi, bityo igihugu cyacu gitera imbere n'imisoro ibe myinshi. Green Party oye! Demokarasi oye! Nkiri kuri gahunda y'umusoro ku mazu, murabizi mu minsi yashize, abana mutuze, murabizi mu minsi yashize hano muri Nyagatovu ndetse na Nyabisindu amazu akodeshwa yabonekaga ku giciro cyoroheje, ariko ubu amazu yarahenze ku bakodesha. Impamvu yahenze ni iyi, ni ukuvuga ngo nyirinzu baramusoresha umusoro, bityo nawe bigatuma apandisha inzu, ariko umusoro nugabanuka n'abakodesha nabo bazoroherezwa. Ntabwo bizagira ingaruka nziza kuri bene amazu gusa, ahubwo n'abakodesha nabo bazishima. Green Party oye! Demokarasi oye! Ikindi nshaka kuvugaho ni gahunda ijyanye n'ubuzima, gahunda ijyanye n'ubuvuzi. Mwese murabizi dukoresha mituwere, niyo dukoresha twivuza. Mituwere ni nziza, Green Party turayishyigikiye, ariko turashaka ko imikorere yayo ivugururwa. Hari ibintu bitagenda neza kuri mituwere. Nimudutuma ejo bundi ku itariki 3 tukajya mu nteko ishinga amategeko, tuzakora ubuvugizi ku itegeko rya mituwere, aho umunyarwanda wese azajya atanga mituwere agatangira kuyikoresha akimara kuyitanga adategereje ukwezi kose. Green Party oye! Ikindi, hari igihe uba ufite umuryango w'abantu 10 cyangwa 8, bakagusaba ko bose ubanza ukabishyurira kugira ngo babashe kwivuza, kandi wenda ubushobozi butabonekera rimwe, kandi wagenda uyishyura mu byiciro. Ibyo bintu nka Green Party twabitekerejeho, dusanga nimudutuma mu nteko umuntu ufite umuryango w'abantu 8, niba abonye ubushobozi bwo kwishyurira 3, batangire bivuze mu gihe akiri gushaka andi mafaranga yo kwishyurira abandi. Green Party oye! Green Party oye! Ikindi navuga kuri mituwere, murabizi iyo umuntu agiye kwa muganga bamwandikira, bamuha imiti y'intica ntikize, ugasanga imiti ihenze baramwandikira ngo ajye kuyigurira muri farumasi.
ibyo bintu nka Green Party tuzabivugurura, ivuriro ryose cyangwa se ibitaro byose babe bafite imiti yose kandi ihagije ivura indwara zose, ku buryo umuntu waje kwivuza kuri mituwere atazajya yandikirwa ngo ajye kugurira imiti muri farumasi kandi afite ubwishingizi. Green Party oye! Demokarasi oye! Indi gahunda dufite nziza, umwana uzajya uvuka azajya amara umwaka wose yivuriza kuri mituwere ya mama we. Ubu ngubu umwana yavuzwaga kuri mituwere ya mama we amezi 3 gusa, ariko ubu azajya avuka amara umwaka wose yivuriza kuri mituwere y'ababyeyi be. Green Party oye! Twaje hano rero kubasaba amajwi kugira ngo mutugirire icyizere. Dufite gahunda nziza tuzabakorera ejo bundi ku itariki 3 kugira ngo muzitorere ishyaka risize imbere kubavuganira ku bibazo bitandukanye mufite. Abenshi muranzi nk'uko nabivuze, ndi umuturanyi wanyu. Nimudutora muzaba nitugera mu nteko ni nk'aho ari mwe muzaba mwibereyeyo. Ibibazo byanyu tuzajya tubizamura tugarukane ibisubizo. Green Party oye! Demokarasi oye! Nk'uko uwambanjirije yabivuze, gahunda ni ku itariki 3 kandi gutora neza ni ugutora ku nyoni y'ikizu cyangwa se kagoma. Niyo nyoni izaba iri ku kirango cyacu, nta handi iyo nyoni uzayisanga usibye kuri Green Party. Nugera mu kazu k'itora nk'uko twaje kubibasaba, uzarebe ahari inyoni ya kagoma abariho utera igikumwe. Muzaba mutoye Peter umuvandimwe wanyu, muzaba mutoye Peter murumuna wanyu, muzaba mutoye Peter mukuru wanyu, muzaba mutoye Peter umuturanyi wanyu. Green Party oye! Murakoze cyane, muzadutore. Aho! gusigasira itegeko nshinga ry'igihugu cyacu, kwishyira ukizana kw'ikiremwamuntu, uburezi bufite
ihame n'ibyo ushyize imbere abanyarwanda twese tuzayitora. murakoze cyane yesi murakoze cyane kubera ko ubutabera murakoze cyane kuba mwaje kudutega amatwi ari abegereye ahangaha ari abakure ndagira ngo mbasabe umwanya wanyu mutegere amatwi kugira ngo tumenye aho turi tumenye aho tuva naho tujya. Ishyaka Green Party cyangwa Democratic Green Party ni ishyaka limaze imyaka igiye kugera mu 10 rikorera ku butaka bw'u Rwanda, kandi ibyo ishyaka ribasaba kugira ngo nimumara kuritora rizabikore rigeze mu nteko nshinga amategeko ikuva icyo gihe ryarabikora. Iyo bavuze ngo intumwa za rubanda harimo inshinga gutumwa kuba abantu bakohereza, kandi hakabamo na rubanda abagutuma barangiza bakabatumikira. Twebwe rero twatangiye kubatumikira mutaradutuma mutaratwohereza, ubwo twagiye twibanda ku buzima bw'abanyarwanda muri rusange, ndetse cyane cyane no ku banyarwanda n'abanyarwandakazi bakiyubaka bakiri ku buzima buciriritse bashakisha imibereho. Nk'uko rero bagenzi banjye bambanjiriza ahangaha bagiye babigaragaza bavuga byinshi mu byo bifuza kuzabakorera ubuvugizi bageze mu nteko, nibwo nanjye ngiye gukomeza nsoza mbabwira muri bimwe ishyaka Green Party cyangwa riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda rizabagezaho. Ishyaka ryacu rero ryubakiye ku nkingi ebyiri nkuru: demokarasi n'ibidukikije. Twahisemo demokarasi ko twasanze ikenewe cyane mu iterambere rirambye. Ntabwo wavuga ngo ufite iterambere rirambye wirengagije inkingi ya demokarasi. Icya kabiri ni ibidukikije. Twasanze wubatse ibidukikije gusa nta demokarasi nta kintu wageraho. Icya gatatu ni uko nako ibidukikije bya mbere ni umuntu. Iyo umuntu wamuhaye byose ukamenya yuko afite umutekano, afite ubuzima buzira umuze, ushobora noneho gutangira gutekereza ibiti, ugatekereza inyamaswa. Ibyo rero ntabwo bishobora kugerwaho habuzemo demokarasi kugira ngo byunganirane. Iyo ibidukikije byirengagijwe umuntu agira ikibazo cy'imibereho ya buri munsi. Iyo nanone wirengagije demokarasi hakabaho abantu kutavuga ibyo batekereza, noneho bagapfana ibitekerezo byabo, ntihabeho kuvugisha ukuri n'itangazamakuru ngo ritangaze amakuru ryashoboye kubona. Icyo gihe biraza bikafekita cyangwa bikagira ingaruka mbi ku buzima bwa muntu. Niyo mpamvu rero ishyaka ku itariki 14 z'ukwa munani muri 2009 yafashe ya mbere rikavuga ngo dutangije politike ku butaka bw'u Rwanda. Kuva icyo gihe rero
ntabwo twigeze tureka kuvuga ibyo dutekereza, nta nubwo twigeze tureka kuvuga ibibabaje abanyarwanda. Ndabasaba rero kugira ngo mwizere neza ibyo bagenzi banjye bababwiye, yuko nimutora Green Party tuzabibagezaho byose nta na kimwe kibuzeho. Ubuvugizi tuzabukora, dusanzwe tuvuga tutarabona ububasha buhagije nk'ubwo mu nteko nshinga amategeko. Ubwo rero nimba muzi ko hari ibindi mujya mwebwe mwumva mutinya kuvuga, nuko mbasaba kugira ngo ku wa mbere muzindutse muzatere igikumwe cyanyu ku nyoni ya Kagoma. Iriya nyoni niyo kirangantego cyacu. Aya masura n'aya mafoto mwabonye ntabwo azabaga ariyo agaragara ku ikarita cyangwa ku rupapuro rw'itora. Muzaba mubonaho iriya nyoni tubona iri ku ibendera iri hariya. Ubaye uri hano udatora kubera imyaka cyangwa kubera izindi nzitizi, ugende ubwire ubyemerewe kugira ngo azatore ku nyoni ya Kagoma. Iriya nyoni irashishoza, igira umuvuduko, twayihisemo kuko natwe tuvuduka kandi tukarangwa no gushishoza no kureba kure, ndetse tukaba dufite n'ubudahangarwa bwo kudapfa nk'uko iriya nyoni idapfa. Ndagira ngo rero mbisabire amajwi mbabwira ko muri gahunda z'ishyaka harimo gahunda y'ubutabera, aho tuvuga ngo iyi shyaka Green Party rigeze mu nteko risanzwe ribivuga, rizabivuga cyane. Rivuye riti mu butabera umuntu ufunzwe cyangwa umugororwa yakoze icyaha ntakwiriye gufungirwa kure y'umuryango we, ku buryo umuryango we wifuza kumubona bikabasaba imbaraga nyinshi. Akwiye gufungirwa hafi y'umuryango we. Ikindi dusaba ko gereza zose zihari zigomba kuba ari gereza zubahiriza amategeko. Umuntu bikamenyekana ngo igihe arifashwe aramara igihe kingana giteganywa n'amategeko kugira ngo agezwe imbere y'inkiko. Ntihabeho kuba umuntu afunzwe ataburana akamara umwaka. Icya gatatu ku butabera, turavuga ngo turashaka ko umugororwa ufite imbaduko ukiri umusore, umuntu w'imyaka kuva kuri 70 kuzamura, twasanze adakeneye kugororwa kuko ntacyo aba yenda kugaruka muri sosiyete ngo ayimarire, aba yarashaje. Ahubwo akwiriye gusazira mu muryango we bakamuherekeza neza. Ibyo rero mu butabera tuzaharanira ko ibyo bintu bikorwa. Ikindi tuzaharanira ko habaho kwishyira ukizana, abantu bakavuga ibitekerezo byabo bisanzuye nta nkomyi. Itangazamakuru rigakora gahunda yaryo rigatangaza amakuru ryisanzuye. Icya gatatu, itangazamakuru rigahabwa ubushobozi, rigahabwa imbaraga, rikabona amasoko, rigapigana rikayabona. Amasoko ntabe yihariwe na leta gusa, ahubwo n'ibinyamakuru byigenga nabyo bikabona amasoko, kuko itangazamakuru rya leta ni rya leta nyine, rikwiriye kuba rifite ingengo y'imari iva muri leta nk'uko n'ibindi bigo byose bifite ingengo y'imari. Tukiri kuri ibyo, twagira ngo tubabwire none kuri gahunda y'uburezi. Ishyaka Green Party ntabwo ryirengagije gahunda y'uburezi, kuko nizo mbaraga ziri mu iterambere. Igihugu cyacu ntabwo ari kinini ku buryo tuzashyira imbaraga mu buhinzi gusa, ahubwo tuzazishyira no mu bumenyi. Tugire uburezi bufite ireme. Uburezi bufite ireme buzaba bushingiye ku nkingi nyinshi, ariko zimwe muri zo nizo ngiye kubabwira. Ni imibereho myiza ya mwarimu, harimo kumubonera icumbi, kumubonera umushahara umufasha guhangana ku isoko, akabona uko ahaha atari umushahara uri bumare iminsi 10 ukabura ushize. Icya gatatu ni uko umwarimu akeneye inyigisho ziri ku rwego mpuzamahanga, curriculum, atari ibintu
abanyeshuri bari buze kwiga byo mu karere byo mu Rwanda gusa, ku buryo umuntu arangije ajya Uganda cyangwa muri Kenya bakamusubiza mu ishuri kwiga, ugasohoka ufite ubumenyi bwo guhangana ku isoko ry'akazi. Muri byo ku bijyanye n'uburezi tuzashyiramo imbaraga bihagije. Ikindi bube uburezi bufasha abanyarwanda bose, ari abana bamwe n'ingofero, wa mubyeyi udafite ubushobozi umwana ashobore kuba yakwiga ku ishuri risanzwe, abe yagira ubumenyi agahangana no kubiga mu mashuri yigenga akomeye dukunze kubona, ndetse akaba kubera ubwenge yakuye muri iryo shuri akaba yashobora no kubona burusi zo kujya no hanze. Ibyo byose bizaterwa n'imbaraga zizashyirwa mu burezi, kandi tuzi neza ko ibyo bintu bishoboka nihaba hubahirijwe izo ngingo zose ngo tumaze kuzibagezaho. Green Party demokarasi rero ndimo soza, umwanya mwaduhaye ntuzabe impfabusa, uzaba impfabusa nimwiryamira ntimubyuke ku wa mbere. Kandi turabasaba kugira ngo muzagende mubwire n'abandi batari hano ko gahunda yo gutora ishyaka ryageze hano muri Nyagatovu nta yindi ni ugutora kuri iriya nyoni ya Kagoma. Nimutera igikumwe ku nyoni ya Kagoma nibwo muzaba mutoye bariya bakandida bose mwabonye, nibwo muzaba mutoye ibyifuzo byanyu n'ibyo tutavugiye aha, kuko tuzajya tugaruka mwongere mutubwire. Nibi tuvuze ntabwo ari byo twicaye mu biro ngo tubitekereze, twazengurutse igihugu cyose tuganira n'abaturage, tubabaza buri karere kose twakagezemo inshuro zirenze imwe, tumenya neza ibyo abanyarwanda bakeneye. Kubera rero ku isi ihora igenda ihinduka, tuzagaruka twongere tubabaze ngo ni ibiki bigezweho mubona mukeneye kugira ngo tujye kubikorera ubuvugizi mu nteko. Ibyo ntibizagerwaho uretse ishyaka Green Party muri toye ku itariki ya 3 ni kuwa mbere mugatera igikumwe kuri iriya nyoni. Ntabwo dushidikanya neza ko tuzabageraho tubazaniye ibisubizo, tuje no kubabaza ibindi byifuzo. Green Party demokarasi murakoze cyane. Reka mumfashe twakire umuyobozi mukuru w'ishyaka ugeze hano, Dr. Frank Habineza, kugira ngo aze atwakirire n'abakandida ndetse anadusoreza gahunda yacu. Mumwakire n'amashyi. Green Party oye! Nyagatovu oye! Kimironko oye! Akarere ka Gasabo oye! Nagira ngo mbanze nsabe DJ adushiremo akaririmbo katora Green Party. Chicken
kacu aho dutuye nanjye kugira ngo maze imyaka irenze 10 ntuye muri Kimironko, asize imyaka 2 nimukiye hariya muri Bumbogo n'izindiro niho ntuye. Kuva ko nabo ubundi ari hafi ya Kimironko, ariko ubundi nayo ntuye hano muri Ribare niho namaze imyaka 10 ntuye. Ni kuvuga ngo murenge wa Kimironko ni umurenge wanjye, niho nafatira muntu n'iwacu. Ni kuvuga ngo twahisemo gusoreza iwacu muri Gasabo muri Kimironko. Nuko turishimiye cyane kandi twazinduye no kubasaba amajwi. Mwabumvise bakanda bose babaganirije tubasaba yuko mutugirira icyizere mukadutuma tukazabera intumwa zanyu mu nteko ishinga amategeko. Bavuga yuko abarimo ari intumwa za rubanda, ariko tubifuza kuba intumwa zanyu, tukaba ibyo tugiye gukora tukora ibyo mwifuza ndetse ibyo mwadutumye. Niba ari n'amategeko agiye gukora akaba ari amategeko mwishimiye mwagizemo uruhare, kandi tukaba b'abadepite bazajya baganira namwe igihe cyose, atari ukuza gusa kubasaba amajwi kugira kubabura nyuma y'imyaka 5. Oya, dufite gahunda nziza yuko abadepite nteko nituyijyamo tuzashiraho gahunda nibura rimwe mu kwezi ku munsi w'umuganda azajya habaho abadepite 2 bakurikirana akarere, bagasura akarere, baganira n'abaturage. Ubu dufite abadepite 80, dufite uturere 30. Turumva yuko ntago byananirana kubona abadepite 2 bagomba gukurikirana ako karere, cyane cyane yuko mu Rwanda abadepite bamaze gutorwa baba ari abadepite b'igihugu, ntabwo babashyira abadepite kuvuga ngo nabaha. Ubwo tukumva yuko bishoboka cyane mu gihe cy'amezi 3 kuba abadepite barangije gusura imirenge yose yari muri ako karere, bakabumvise ibibazo by'abaturage, bakabakorera ubuvugizi, ndetse n'abaturage bakaganira nabo ku bijyanye n'amategeko agiye kubakorerwa, bakayatangaho ibitekerezo. Iyo niyo gahunda yacu nziza dufite, inteko ikegera abaturage bakagira ijambo mu nteko yabo, ndetse bikabafasha gukunda amategeko abakorerwa no kongera gukunda igihugu. Kandi tukabashiraho n'uburyo bw'uko umuturage yashobora kugira uruhare rusesuye mu mategeko amukorera cyangwa no ku nteko. Dushiraho umukozi uhoraho ku rwego rw'akarere. Umukozi uhoraho akaba ashinzwe kwakira ibibazo bigomba kujya ku badepite. Mujya mubona iyo Perezida wa Repubulika yasuye akarere runaka, ubona abaturage bose bari ku murongo bifuza kuvugana na Perezida wa Repubulika, kumubwira akarengane bagiriwe cyane cyane n'inzego z'ibanze cyangwa se n'ibindi bibazo bagize. Ubwo tukavuga ati aho kugira ngo abaturage bose bajye bategereza Perezida wa Repubulika kubakemura ibibazo, tubazajye noneho begera abadepite babo, nibura buri kwezi bamenye ibibazo by'abaturage babikemure. Perezida wa Repubulika azajya akemura ibyananiranye, ariko ibyinshi abadepite bashoboye kubikemura cyangwa kubikorera ubuvugizi. Tugashyiraho n'umurongo wa telefone utishurwa. Umuntu ashobora gutelefona akagira igitekerezo kiwe ku nteko atishyuye, ndetse akaba ashobora no kohereza ubutumwa bugufi urabona bita SMS kuri telefone ukagera ku nteko, waba uri kuri Ijwi Nyamasheke za Cyangugu, waba uri Nyagatare, waba uri ku Rusumo, waba uri Rubavu, Gisenyi, waba uri iriya ruguru mu Birunga Burera, ukaba ushobora kugeza igitekerezo cyawe ku nteko utahagurutse weje kuri telefone yawe. N'abandi bazi gukoresha za ordinateur cyangwa mudasobwa computer, ashobora kuba yakugera kuri internet ugatanga igitekerezo ciwe kikagera ku nteko. Icyo gitekerezo kikaba no kuva mu itegeko, yaba ari societe civile, yaba ari idini, yaba ari umuntu wese n'umuturage wese cyangwa n'umwana afite ikintu yifuza akaba yakigezaho, kikashikirwa n'abantu, kikaba inteko yakwicara igakoramo itegeko. Ubwo ni uburyo twifuza kuzana n'ishaka Green Party mu nteko y'u Rwanda, iri inteko y'abaturage, abaturage bayifite n'ijambo bashobora gutanga ibitekerezo byabo. Ni ukuvuga ngo twumva yuko tutagomba kuba abadepite bicara i Kigali gusa, batagomba kwegera abaturage. Ni mu dutora rero muzagira inteko nziza mwishimiye, ufite n'ijambo. Iyo niyo demokarasi tumva, demokarasi isesuye, bakorera amategeko mwishimiye. Nkuko bayibabwiye bavuga ko aryoha asubiwemo. Hari ibintu by'ingenzi nanjye nagira ngo basubiremo cyangwa se mbamenyeshe. Dufite gahunda nziza ku Banyarwanda bose, gahunda y'uko Umunyarwanda agomba gusubirana uburenganzira bwe busesuye
ku mutungo we cyane cyane ku butaka. Umuturage wese uri mu Rwanda akagira icyangombwa cya burundu cy'ubutaka bwiwe kandi atabukodesheje kuri leta. Hari igihe nanjye byafashe imyaka hafi 3 ntabizi, ndabivugira kandi nzi gusoma no kwandika, mfite icyangombwa cy'ubutaka ariko ntarabisomye neza, nzi ko ari icyangombwa cyanjye ubutaka ari ubwanjye. Nyuma yaho hari umugabo w'umusaza yaje kumbwira ati ese waragisomye neza? Ngiye gusoma nsanga nkodesha ubutaka kandi nari nzi ko ari ubwanjye. Narabyumva abenshi bishobora kutaba mutaragisoma namwe mumeze nkanjye ko nari meze, kibise gusa nzi ko nzagitwara muri banki ngo n'amafaranga. Nza gusanga nkodesheje imyaka 25 ubutaka, kandi hariya uzazindiro burahenze. Ikibanza kigura miliyoni 15, murabizi ntabwo ari kure ni hariya miliyoni 15 20. Noneho ukaba ufite ako kantu kawe ugasanga noneho ubwo butaka wabuguze, ariko ugiye gusanga cyangwa wakuye ku karere ka Gasabo urakodesheje buri mukode. Noneho iyo ukodesheje, benshi muri twese twarakodesheje amazu cyangwa se turakodesha aho dutuye. Nanjye narakodesheje, nigize gukodesha. Iyo ukodesheje nyiri inzu ashaka kugura ati ndashaka gusiga irangi usohosemo, urasohoka. Ahubwo ati yakushaka kongeza amafaranga ugakora neza ugasohoka ukagenda. Arijya kubwira ati inzu yanjye ndashaka kuyisubirana ukagenda. Niba ngo ukodesheje nyiri inzu niwe ufite uburenganzira ku nzu yiwe kuko uri umukode. Ni kimwe n'ubwo butaka. Iyo ukodesheje ubwo butaka, nyiri ubutaka we leta afite uburenganzira bwo kubwira ati hano ngiye kwashira umuhanda, ngiye kubasenya, ngiye kwimura, ngiye gukora iki, aya mabuye y'agaciro yabonetse, ukaba wagenda ntacyo umubajije. Muri kubyumva ngira ngo niyo mpamvu tuzavugura itegeko ry'ubutaka, tuhe umuturage uburenganzira ku butaka bube umutungo wiwe, ndetse na leta tubishakire ubutaka bwayo kuko n'ubundi sanzwe bufite iyo misozi yose, ifite ibiyaga, ifite imigezi, ifite amabuye y'agaciro hasi n'ibindi byinshi cyane. Ntabwo twabona aho ishaka yahabona, ariko isambu yawe ikaba isambu yawe, ikibanza cyawe kikaba ikibanza cyawe, icyo kakigira uburenganzira. Tugakuraho n'uwo musoro ku butaka. Abandi bakatubaza ati se nimukuraho umusoro leta izakora amafaranga yo gukora akazi kayo? Tukumva yuko leta itabura ikura amafaranga kuko n'ubundi imisoro usanze dutanga nayo ni myinshi cyane, nayo dufite gahunda yo kuyigabanya kuko yabaye myinshi, kandi ko yabaye myinshi abantu barayanga, bakanga no kuyishura, bakanayihunga cyangwa bakayikwepa, cyangwa bamwe ugasanga bakora na za fraude kubera imisoro yabaye myinshi cyane. Turavuga ati twebwe leta n'ubundi yashakira ahandi tugabanyije imisoro, abaturage bakora business, abafite ubucuruzi buciriritse bakashobora kugabanya imisoro bakaba ari benshi, bazishura ari benshi cyane. N'ibishura ari benshi cyane, amafaranga azinjira mu sanduku ya leta ari menshi. Ariko nitwumeza kuzamura umusoro, abazafunga amaduka bazaba ari benshi, abazava mu gihugu babuze umusoro bazaba ari benshi. Nuvuga ngo leta izakomeza kubona makeya, nukuvuga naba bandi bishuraga bakomeze kumva bafite umutwaro ubaremereye cyane. Ariko nitugabanya imisoro, benshi bazajya mu bucuruzi. Bababwiye ko tuzabashiraho ikigega cy'ubuhinzi n'ubworozi gifasha abantu bashaka guhinga mu buhinzi bworohereje, guhinga amashu, inyanya, korora inkoko, inkwavu n'ibindi. Umuntu akashobora kubona icyo kigega kikamufasha kubona igishoro. Abafite amakoperative tukabashaho banki y'amakoperative mu Rwanda yabafasha kugira ngo mubone igishoro, kandi ari banki yanyu kandi mutagomba kwishura inyungu na leta igashamo amafaranga. Umuntu wese wifuza kugira ikintu akora akagikora. Urubyiruko tukarukuriraho imisoro kuri projet z'urubyiruko, imishinga y'urubyiruko yose, ari muri association, ari muri koperative. Abantu bibumbiye muri koperative z'urubyiruko bakakuriwaho imisoro mu gihe cy'imyaka 3, bakabanza bagakora, kandi twabahaye n'igishoro bakabona amafaranga bakazishura bafite akantu bafite mu mufuka. Kuko ubu ujya gusanga ujya muri sako ugakurayo miliyoni, nyuma y'ukwezi utangira kwishura, kandi wishyura n'inyungu iri hejuru, ubu utarashinga ukaba wahombye. Murabizi neza, ukaba wahombye ugasanga utafite aho ugiye. Twifuza tugabanyije imisoro, umuntu azabanza akore nibura muzamuke, none utangira kwishyura umusoro ufite ukuntu umeze, kuko tuba dushinzwe guteza imbere gukemura ikibazo cy'ubushomeri. Uko ubushomeri burishi mu rubyiruko mu Rwanda ndetse no mu bakuru, kandi leta itubwira ngo twihangire imirimo ariko niduhe igishoro. Tukavuga ati dushaho ikigega cy'ubuhinzi n'ubworozi, dushaho banki y'amakoperative mu Rwanda, dushaho banki y'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda, bizafasha abantu kwikura mu bukene bazamuka, kugabanya iyo misoro, abantu bakora business bakakora neza, bagakuraho monopole, kwiharira amasoko cyane cyane nko mu bintu by'ubwikorezi bw'amamodoka. Mujya mubona ko imihanda isigaye yarihariwe n'amasosiyete runaka 2 cyangwa 3 mu mujyi wa Kigali.
none ugasanga ugize no ku murongo n'imodoka ntazihari, n'indi modoka ishaka gukora ntishobora kwemera gukora, abandi baguza kwasiteri zemerewe kujya ku muhanda, za twegerane ntabwo zikenewe gukora, kandi abenshi bafashe amadeni amakredi bashobora kuyishyura, ugasanga abantu bose bariyo ariko batishimye. Twifuza ko tugabanya ubwo monopole, dushyiraho icyo bita liberalization, tureke abantu bashaka gukora bakore. Niba ari umuhanda runaka byo kuba wihariwe na sosiyete runaka cyangwa ikigo kimwe runaka, niba ari ibigo byinshi bishobora gukora muri uwo muhanda. N'amasoko ya leta niyo bavuga no mu itangazamakuru, nibura ikinyamakuru cya leta ari RBA ibona nibura 50% y'ayo masoko ya leta, ariko n'abandi banyamakuru bigenga nabo babona indi 50% nabo bashobora gukora. Abanyamakuru tubashoboye n'icyo kigega kibafasha gukora. Ibyo byose bizafasha guteza imbere, gukura abantu mu bushomeri, gukura abantu mu bwigunge, bakishimira igihugu cyabo batashobora kugihungamo. Kandi gahunda zindi nziza dufite wese y'ubuhinzi n'ubworozi bababwiye abanyeshuri, bababwiye akeza ngira nagasubiramo nako, turafite gahunda nziza cyane cyane tutangira kuri mwarimu. Mwarimu niwe murezi wacu, turebe imibereho ya mwarimu, tuzashaho gahunda twongerere bije. Murabizi yuko inteko ari itora bije, itora ingengo y'imari. Ingengo y'imari Minisiteri y'Uburezi Benedict, kugira ngo abarimu bose babe babona amazu yo kuraramo ku ishuri meza batayishura. Ishuri zifite amazu y'abarimu, njyewe aho nigiye kera ngira umwana twari dufite amazu y'abarimu batica bose barara ku ishuri, kandi amazu meza afite sima, afite amazi n'umuriro. Sinumva nk'igihugu cy'u Rwanda giteye imbere kitabishobora. Birashoboka, igihugu ari ubushake gusa, kandi bije nayo twayibona muri Benedict tutayishiramo. Ikindi tica umwarimu wacu tukamwongerera agashahara, akashobora kuba nawe yakora yishimye, ashobora kurira umwana we n'umuryango wiwe. Ikindi kandi n'umwana wiga nawe tukareba yuko afite imibereho myiza, umwana akagira igikoma kirimo amata kunywa saa 4 akagikina anywa. Nanjye niga muri primaire twanywaga igikoma saa 4. Sinumva ko umwana w'u Rwanda atakinywa. Saa 6 tukagifungura. Twifuza ko umwana w'u Rwanda yagira ifunguro rya saa 6, ifunguro ryiza ririho akaboga n'akabuto, abana bakaba abana beza. Ibyo byafasha no kurwanya ikibazo cy'imigungire mu bana. Igihe umwana ashobora kuba ikintu atakibonye mu rugo aho ku ishuri akakibona, nicyo gihe umwana ashobora gufasha gukura neza, umwana akishima avuga ati mu rugo niba ndiye umuceri gusa, ku ishuri zabonayo n'agatoki, zabonayo n'akanyama n'akandi kantu, kabona umwana akuze neza. Iyo ndabwira njyewe nayibayemo numva bishoboka, ntabwo ari inzozi. Nanjye nashoboye kwiga ndaminuza, kuko abana bacu batakwiga bakaminuza bakagirira akamaro igihugu cyabo ndetse n'imiryango yabo. Na programme y'uburezi cyo twafite curriculum tukayivugurura, ikaba ari programme igendanye n'igihugu cyacu, ariko cyane n'ibihugu bituranye ya East Africa cyangwa Commonwealth ne muri za Frankfurt. Buri mwana wize hano ashobora kujya kwiga mu Buganda batamusibije, cyangwa kujya muri Kenya akakomeza. Uko ujya kwiga Buganda bagusubiza inyuma, wajya n'ahandi bakagusubiza, wajya no mu Bwongereza aho usubira nk'imyaka nk'itatu, ugasanga rwose ari ikibazo. Ukifuza yuko biba bijyanye n'isi yose n'aho duturanye hose, kandi tukashamo n'imbaraga ku rurimi rw'Igifaransa kuko rwasubiye inyuma. Twifuza yuko Igifaransa n'Icyongereza byagira amahirwe angana 50% byose nk'uko byari bimeze kera tukiga kuri University i Butare. Twigaga byose Igifaransa n'Icyongereza twabihaga agaciro mu gihe kingana, ariko ubu Icyongereza cyagiye hejuru, Igifaransa gisubira hasi. Twifuza ko byose bihabwa amahirwe angana mu mirimo ya leta no mu mashuri, cyane cyane yuko Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ritanga bivuga yuko indimi zemewe mu Rwanda ni Ikinyarwanda, Igifaransa, Icyongereza ndetse n'Ubwongereza n'Igiswahili. Kubera ko Itegeko Nshinga ribyemera, tuvuga yuko natwe tugomba kubahirizwa neza. Ikindi kandi ku Kinyarwanda nacyo tukagiteza imbere, kuva muri gardienne, muri sekonderi, kuri university bashaho na lisanse cyangwa se kuminuza mu Kinyarwanda n'umuco, ndetse no ku rwego rwa doctorat bikajyaho. Ku rwego rw'Ikinyarwanda cyacu cyatezwe imbere, cyane cyane ko dufite n'abantu benshi nanjye ndimo batarakimetiza neza, tukakimetiza neza twese tukakiga kugira ngo tuzaze tugisha n'abana bacu neza icyo Kinyarwanda. Iyo byose bizateza imbere ireme ry'uburezi, ukumva ko baba mu ireme ry'uburezi yabaye ikibazo mu Rwanda cyangwa yo kurizamura. Iyo byose babwiye n'ibindi byinshi babwiye ntabwo byakunda cyese ku itariki 3 ukuwa mbere mwese mwibutse ukazabona ikata yitora aho muzabona inyoni yakagoma, mu Cyongereza bayita ego cyangwa ego. Iyi nyoni ni inyoni ishishoza, inyoni ireba kure. Mpamvu twahisemo uko dushaka natwe kuzajya tuba turi abantu barebera kure ibibazo by'u Rwanda tukabikemura mbere ko Abanyarwanda babigeramo. Twifuza yuko umwana atagwa mu mutego, tumurebere mbere tumukemurire.
nicyo cyifuzo cyacu uvuga ngo tugira icyizere ntabwo muzicuza kandi no mpamagara abakandida baze babereke abakandida bacu makorerane imbere abantu b'abadepite bakandida depite bacu dufite umusingi w'amatora yemeje abakandida 32 harimo abagore 14 ndetse n'abagabo 18 murumva yuko yamenya uburenganire twabibahirije cyane twarengeje 30% leta iteganya twarengeje 47%. Ndavuga ngo kuwa mbere cyangwa se n'abazatora ejo mu mahanga aya mafoto yacu ntabwo muzayabona ku ikarita y'itora mwabonye mu kanya muzabonaho ikirango cyacu kiriho inyoni y'akagoma cyangwa abandi bita ikizu igo yizaba ku ikarita y'itora nimuyitora nimubitora mukanza mubishyize ku kirango cya Green Party muzamutoye bano bakandida mubonye muzamubohereje mu nteko turifuza yuko utohereza mu nteko turi benshi twenda kubahagararira tugasanga n'andi mashaka kandi imitwe ya politiki iza biri mu nteko tukaba twese dukorana hamwe kugira ngo turaharanire inyungu zanyu z'abanyarwanda. Gasabo oye! Kimironko oye! Ukuvuga ngo nimutugirire icyizere muzishima ntabwo muzicuza nimutugirire icyizere muzaba mwigiriyeyo ukuvuga ngo uko nabijeje nibura rimwe mu kwezi abadepite bazajya baza baganire n'abaturage bumva ibibazo byanyu babashakira ibisubizo kandi ibyo bizafasha mu guteza amajyambere arambye mu Rwanda ndetse no kubugira umutekano urambye ko igihugu gifite abaturage bagikunda kigira n'umutekano urambye iyo turi umutekano biragabanuka kubera ko abantu bose baba bafite uruhare mu gihugu cyabo uragira ngo bashimire abakandida bacu bongere badusubire cyane kuri pata tusoza uyu niwo munsi wa nyuma wa kampanye twazenguruka igihugu cyose hafi cyose cy'u Rwanda. Uyu munsi dusoje mu karere ka Gasabo tumaze kuzenguruka uturere 25 twatangiriye mu karere ka Muhanga mu majyepfo dukomeza mu burasirazuba za Kirehe za Kayonza za Nyagatare dusubira mu majyepfo kujya mu majyaruguru za Nyabihu za Rubavu ejo twari za Musanze za Burera za Gakenke za Bugesera twagiye naho tutagiye tumaze kuzenguruka uturere 25 u Rwanda hose ako twahisemo gusoreza hano muri Gasabo. Nagira ngo mbaze nshimire inzego z'umutekano z'u Rwanda cyane polisi y'u Rwanda yabanye natwe ahantu bose twagiye kwiyamamaza cyane n'ahantu abantu bose bumva ko badashobora kugera nka Nyaruguru twagiyeyo kandi byagiye neza. Twashimira polisi y'u Rwanda yabanye natwe turije umutekano n'abandi bafatanyabikorwa bayo baturije umutekano nta muntu wacu wagize ikibazo abafunzwe abakubiswe byabaye byiza turagishima. Twashimira n'inzego z'ibanze bameya babanye natwe bamwe baje no kwitabira ibikorwa byacu abagitifu b'imirenge babanye natwe bose aho bameya batabonetse vuga ngo nta hantu hose tutigeze twakira hose twakiriwe neza kandi ubu byatandukanye n'umwaka ushize
umwaka ushize byaragoranye ariko uyu mwaka ntabwo byagoranye nk'umwaka ushize. Ibyo ndashimira inzego z'ibanze, nongeye nshimiye na gitifu wa Kimironko, nyakubahwa gitifu, twagushimiye ko wabanye natwe, kandi dushimira n'umurenge wa Kimironko ko nanjye wabanye nanjye, nta cyangombwa nasabye ntakiwe, ibyangombwa byose nasabye ari umwaka ushize narabibonye, kandi mu buryo bworoheje turabashimira cyane ko Kimironko iwacu mwabifashe neza. Tugashimira n'abaturage b'u Rwanda hose mu gihugu cyose babanye natwe mu bwinshi bitabiriye neza kandi n'urukundo n'urugwiro, ndetse mwabibonye nimugoroba mu karere ka Burera ko baduhaye n'impano, mwabibonye ejo mvaho no kuri TV wano byakiyeho. Ibi byose ni urukundo n'urugwiro batugaragaje. Turashimira abaturage b'u Rwanda bose, abanyarwanda bose, abanyarwandakazi, urukundo batugiriye, kandi natwe tubizeza yuko urukundo mwatugiriye tuzarubasubiza. Iyo neza mwatweze natwe tuzayibereka. Ikisigaye gusa ni ugushiraho igikumwe gusa kuri Green Party, ibindi byo bizikora. Nkongera no gushimira itangazamakuru y'u Rwanda, abanyamakuru, timu yabanye natwe batandukanye, ari ikinyamakuru cya leta RBA, babanye natwe hose ntawe bigeze basiba mu Rwanda hose aho twazamutse. Televiziyo y'u Rwanda n'u Rwanda turabashimira. Tugashimira n'ibinyamakuru byigenga by'u Rwanda n'amaradiyo yigenga y'u Rwanda, abakorera kuri interineti n'amateleviziyo yigenga bakurikiye ibikorwa byacu babigeza ku banyarwanda umunsi ku munsi. Abataragize baryama igihe kinini cyane bakora buri munsi ku wundi munsi, abo twajyanye nabo bose, itangazamakuru, abafata amavideo, abafotora, mwese turabashimira cyane, mwarakoze cyane. Tugashimira n'Imana, Imana yaturinze tuzenguruka igihugu cyose, nta sida twagize, iraturinda ku buryo nta kibazo twahuye nacyo wavuga ko cyaduhungabanyije. Turashimira Imana yo mu ijuru, Imana yacu yaturinze, ariko turayishimira cyane. Mwongera gushimira namwe abanyagasabo, b'Abanyagatovu, Kimironko mwese muri kumwe natwe, nongera kubasaba tugira icyizere mukadutuma ku wa mbere, mukabwira abavandimwe banyu bose n'abari mu mahanga ko ejo ku cyumweru bo bazatora bakadutora, kuko nabo bafite gahunda nziza abanyarwanda bari mu mahanga yo kugira ngo bazatahe mu gihugu cyabo bishimye, bakoremo ubucuruzi bishimye. Bafite gahunda nziza, bakabwira bakadutora bazishima kandi bazagaruka mu Rwanda bishimye. Kandi n'abana namwe turabashimira, kandi turabasaba kubwira ababyeyi banyu, abana murabizi ko bishiti yanyu. Ngenda bashimira namwe nimutugezaho. Ubu ntabwo mfite aho ncana hanze, iyo imvura iguye kubera ko cana kunkwi buraho cana, ariko nawe muzatubere ikivugizi, kuko mfite ahantu nakubaka kikoni, ariko wapi murakoze rero. Imana ibarinde, ikomeze amajyambere, mujye mwumva ijambo ry'Imana, mukundane nk'uko Imana yadukunze ikemera gutanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, akemera kudupfira ku musaraba. Muzamere nka Yesu rero, muzitanye. Amina. Yarakoze cyane mama wacu, avuga ati afite ikibazo cyo gucyana. Ishaka ryacu Green Party ntabwo twavuze byose, ariko turabifite muri manifesto yacu cyangwa imigabo n'imigambi yacu yuko tuzageza amazi meza ku banyarwanda bose hafi y'ingo zabo, amazi ya robine. Nibura abashoboye ajya mu nzu, atabishobotse niba mu nzu eshanu habaho robine abantu bashobora kuvoma. Ndabizi natwe Kimironko dufite ikibazo cy'amazi cyane cyane muri aya mezi kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, mwese murabizi. Ugasanga ijerekani iragura amafaranga 500 no kurenga, bikaba ari ibibazo. Ikibazo twafitiye igisubizo. Kujyanye n'umuriro nabyo dufite gahunda nziza. Turifuza ko ibikorwa remezo bya leta tuzajya tubakora ubuvugizi, tukabiyongera ingengo y'imari kugira ngo bigere ku baturage bose. Ariko by'umwihariko twebwe nk'ishaka n'ubundi rishinzwe kurengera ibidukikije na demokarasi, ntabwo dushingiye kuri uyu muriro w'amashanyarazi gusa wonyine, oya, dufite na gahunda yo guteza imbere
gahunda yo gukoresha umuriro uvuye ku zuba aho bita imirasire y'izuba cyangwa energy solaire solar energy. Iyo gahunda turayifite ku buryo wagera ku baturage mu buryo buhendutse, ndetse dufite n'ubumenyi gukura umuriro ku muyaga, bahita umuyaga uguriya iyo uwuwa cyane hari ibyuma biwufata bigakuramo umuriro, aka wind energy. Nimutse tubikore dukomeza kwishorera nimba turubyiruko n'icyizere cy'ejo hazaza bizaba turabana Green Party